Kano kanya muzi ko hari ibihembo yatsindiye mu marushanwa y'ibintu bya filime n'ibiboro bya filime aza kwemererwa imodoka nicyo bita ndori safari, ariko noneho biza kurangira imodoka kumugeraho. Bibaye intambara hatangira no kuzamo inzego z'umutekano cyangwa se inzego z'ikiziperereza ngo bamenye ngo bimeze gute imodoka aza kuyihabwa arayicyura. Nyuma y'amatiku n'amagambo menshi nanone byari bibaye nyine hazamo amaskandari yabari ya cool n'iki byose, ariko noneho ya modoka noneho neza neza yabaye nk'amenyo y'umusaza burundu burundu. Muti bimeze bite rero? Aha, uwitwa Bahavu Jeannette yatsindiye imodoka. Bahavu Jeannette yatsindiye muri Rwanda International Move Award, yongeye kuba ikibazo kugeza ubu urwego rw'ubugenzacyaha rukaba rwiyambajwe kugira ngo Bahavu yakwe imodoka ihabwe nyirayo. Kwa 25/2023 uwitwa Mfuranzima Eric yandikiye Libu arega uwitwa Iradukunda Josiane usanzwe ari mushiki wa nyiri iki kigo Ndori Safaris cyatanze iyi modoka. Mbibutse yuko Ndori Safari kano kanya ubifitanye n'ibibazo n'abakiriya bayo. Nimba mwibuka ibibazo by'umuntu witwa Tom Transfer nawe wazanaga amamodoka ayavana hanze, ariko noneho akaza gushinzwa ubwambuzi akaza no kurangira bisubiriye aho yabaga mu mahanga. Iyi ndore nayo rero iyi kesi niyo bafite. Iyi modoka yaguzwe ku itariki 14/2022. Imfura nzima yizezwa ko azaba yahawe amafaranga miliyoni 11 angana n'igiciro bari bumvikanye bitarenza ku itariki 17 2022. Imfura nzima yasabye Ribo ko iyi modoka yafatirwa mu rwego rwo kuyisigasira kugira ngo idakomeza kwangirika cyangwa ngo ikomeze kubyarira inyungu utari nyirayo. Bikomeje kugorana mw'abantu mwe, bikomeje kuzamo ikintu bita amadodane n'iki n'imikoki. Ni ikirego cyagiye gushyikirizwa Ribu mu gihe ku rundi ruhande ku itariki 14/2023 uwitwa Mfuranzima abinyujije mu banyamategeko be yari yandikiye Iradukunda Josiane wari waguze iyi modoka ko basesa amasezerano bagiranye cyane ko atabashije kubahiriza ibyo bumvikanye. Amakuru ahari nuko nta gisubizo yigeze amuha, aribwo undi nawe yahisemo kwiyambaza inzego z'ikizo z'ubutabera. Andi makuru aturuka ku itangazamakuru avuga ko kugeza n'uyu munsi uwitwa Bahavu abitse iyi modoka yanditse kuri Mfuranzima Eric kuko batigeze bayimukuraho ngo yandikwe ku wayitsindiye. Iyi modoka yo mu bwoko bwa Kia K5 yakozwe muri 2013 Bahavu Jeannette yatsindiye mu ijoro ryo ku itariki ya mbere mata 2023 ifite agaciro ka miliyoni 13. Kigali ikomeje kuza miki amadodani igeze neza Rwamagana igenda. Icyakora nyuma yo kuyitsindira akayemererwa ntabwo yahise ayihabwa na Ndori Safari byatumye biyambaza Libu ayisaba ko bamufasha guhabwa imodoka ye mu mahoro kuwa 13/2023 nibwo Bahavu yaje gushyikirizwa rero iriya modoka. Nk'abantu mwe ukibaza nk'ibi bintu by'amawadi yo mu Rwanda rero hari n'igihe usanga birimo mwanda mwinshi. Wowe imodoka umuntu atsindiye igihembo, dusizeye igihembo, duteguye award, duteguye ama award, dufasha abantu turabazungurikije mu ntara. Ati nyaboneka muze mugere ku bakunzi banyu abantu ibintu babigize akazi. Muzi ko iyi skandali yavuzwe cyane ko harimo amaruswa ateye ubwoba, harimo amaruswa ateye ubwoba. Uwitwa Bamenya murabivuka baza mu makesi nk'ayo ko hari amafaranga batanze. Uwitwa Bahavu nawe igikombe aza kugitsindira ariko ntibyavugwaho rumwe. Ati uyu nguyu ntago yariwe mukinnyi koko twari twiteze. Ati ahubwo hajemo ikintu bita kantu ahubwo kaba too much. Biravugwa cyane. Donc ryari irushanwa rijagaraye niko twabivuga, ryari rushanwa rijagaraye nta organization rifite. So okay, abantu batanze amafaranga, abandi bariyandikishije, abandi bageze gute? Bageze amahirwe, umuntu aratsinze abonye imodoka, ufite agatubutse niwe watsinze imodoka. Biravuzwe ati noneho imodoka
igomba guhabwa umuntu watsinze ifite agaciro ka miliyoni 13 na kia nziza kabisa bireba ya black nziza cyane. Hanyuma noneho ufite abafatanyabikorwa, ufite abantu bagomba kuzahemba uwo muntu watsindiye icyo gihembo. Abantu baragiye bakubise 1 week bataratanga igihembo cy'umuntu yatsindiye. Bakubise 1 month bataragira gute bataratanga igihembo cy'umuntu watsinze. Hama n'igihe akiboneye bibaye ngombwa ko yiyambaza iki inzego z'ubutabera z'umutekano cyangwa se uko wabivuga kose. Urarebye uravuze ati aho kugira ngo mbigenderemo cyangwa se ndwane cyangwa binyobere reka ntange iyi modoka, nabyo ni intambara no kurwana nabyo. Imodoka urayitanze igeze kwa nyirayo ariko noneho imodoka ntagariye igihembo afite kano kanya site isaha n'isaha. Uyu muntu ashobora kuvuga ati uyu witwa Mfuranzema ashobora kuvuga ati nkeneye imodoka yanjye aho iri kandi ndahazi. Ubwo rero ubwo wowe ukibaza ufite imodoka nkande uyitunze nkande mu buhe buryo nyumvire kandi ngo na ward ire international ariko guhemba umuntu byabaye ikibazo nahembewe noneho bibaye indi nomi ikomeye cyane. Guys, ibi bintu wa mugani wa mugabo mubona mutabizamo muhubagurika. So ubukanukanya Jeannette imodoka donc icyo gihari kihari cy'ubukanukanya nta modoka afite ntayafite anytime bamubwiye ati imodoka vayo uyi parika hanga atabyumva neza bakagashyira kuri breakdown bakagenda bakayihereza nde bakayihereza nyirayo. None se nk'ibyo bintu kuko nk'ibyo bintu nk'abantu baba barateguye ibi bintu hare nabonaga harimo bare yakuru bandi bose ibi bintu nta bunyamwuga burimo. Next time ni handi utumira abantu ti muze muri award ndaba mwabaye nomine muri awards baze akakubwira tereka reka kubera ko bamaze kubona yuko muri serie nta kigenda cyawe nyine. So nganda maze rero ibi bintu aho kugira ngo bijye muhubagurika wabyihorera ukabirekira ababishoboye hanyuma bitanateguwa kugira ngo uje kubeshya abantu wanabyihorera ntago aho aderezo kamara ntago ari kamara ntago aderezo zazigiye kumutunga uwo muntu ahubwo uri kumujagaraza uramujagaraza ibintu byawe ubisizemo amaruswa amaruswa aratanzwe deja utwaye igikombe ntago ari uko yari agikwiye ahubwo agafaranga niko kakoze noneho ikindi nahaboneye ikikombe kiwe cyangwa se ibihembo byiwe nabyo ni ingaro byabaye ingaro neza neza nibiki kamon tujye tumenya ukuntu tunakora ibintu byacu hato bitazajya bigera gute bitubira haso. So nk'abantu mwe ntacyo mvuze niteranya ariko Bahavu Jeannette kano kanya nta modoka afite cyane ko na ndori safari kano kanya yifite ibibazo bikomeye ubwo sinzi ngo uwitwa Bahavu nawe nimba ahaguka akajya kurega nimba uyu nawe agomba gutsindira imodoka ye ntago tubizi. So amakuru yarahari rero nayo ngayo.